Yesu ashimwe. Igitondo cyiza, Imana ihabwe icyubahiro, ubundi buntu bwo kubaho. Dushimiye Yesu, dushimiye Imana Data ko itubyukije amahoro. Haleluya, Imana isingizwe. Reka dusome Zaburi ya 93, niyo dusengeramo, niyo twirirwamo uyu munsi, tuyigenderamo, dusingiza Imana, dusenga muri iyo zaburi. Zaburi ya 93. Uwiteka ari ku ngoma, yambaye icyubahiro. Uwiteka arambaye, yikenyeje imbaraga, kandi isi irakomeye, ntibasha kunyeganyega. Intebe yawe yakomeye uhereye kera, wowe Uhoraho wahereye kera kose. Uwiteka, inzuzi ziteye hejuru, inzuzi ziteye hejuru amajwi yazo, inzuzi ziteye hejuru guhorera kwazo, amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja. Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Ibyo wahamije ni ibyo kwiringirwa cyane. Uwiteka, kwera kwawe gukwiriye inzu yawe iteka ryose. Haleluya! Iyi zaburi ni nziza cyane. Kuzinduka mu gitondo ukavuga ngo: "Uwiteka uri ku ngoma, tuwite uri ku ngoma, ingoma yawe ihoraho. Hareruya, ingoma yawe iriho, ntawe ugusimbura, ntushyirwaho n'amatora yenda ngo uravaho. Uriho Uwiteka, uriho mu buzima bwanjye, uriho mu rugo rwanjye, uriho mu bana banjye, uriho mu byanjye, muri aka kazi kanjye, uriho mu mutima wanjye, ndagufite, ndakumva. Hareruya, uriho, ntuhinduka. Hareruya, kandi wambaye icyubahiro. Haleluya. Rita icyubahiro ni icyawe, Papa Uhoraho, icyubahiro ni icyawe, tuwite icyubahiro ni icyawe. Elishadayi, ni wowe ushobora byose, icyubahiro ni kibe cyawe. Nta wundi munyacyubahiro ubaho, nta wundi munyacyubahiro tuziranye nabonanye icyubahiro nk'icyawe. Yo tukishima uyu munsi ko hari umunyacyubahiro tuziranye ukomeye, ari we Uwiteka. Ni nawe natwe uduha ku cyubahiro, icyubahiro, tukubahwa aho twasuzugurwaga. N'Uwiteka ubikora, nyir'icyubahiro, akavuga ati: "Uyu mwana wanjye birahagije, ntawe uzongera kumusuzugura." Uwiteka akatwubahisha muri karitsiye, mu cyaro, mu mujyi hose, mu bantu, mu bakuzi n'abatakuzi. Uwiteka akatwubahisha kubera ko ari we munyacyubahiro, nta niwe utwubahisha natwe. Haleluya. Ngo Uwiteka arambaye, yikenyeje imbaraga. Tukavuga tuwite imbaraga zawe narazibonye, ni imbaraga zawe ziriho. Haleluya. Hari ibintu Uwiteka akora ukavuga: "Tumva, tuyu ni Uwiteka ubikora, nta mwana w'umuntu wakora ibi, nta mwana w'umuntu." Haleluya. Tukabyibuka Imana imbaraga zayo zikomeye, niwe munyembaraga. Abandi bashakira imbaraga mu bindi, bagashakira imbaraga mu mafaranga, bagashakira, ni byiza, bagashakira imbaraga muri siporo rwose, umuntu agakora umubiri, imbaraga ukajya ubona zirimo z'umubiri. Ariko twebwe ngo Uwiteka arambaye, yikenyeje imbaraga, imbaraga z'Imana yacu. Ya, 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 ya. Imbaraga z'Uwiteka iyo zihagurutse zivunagura abanyembaraga b'isi baba baduhagurukiye biyise abanyembaraga, kandi umunyembaraga ari Uwiteka, ari nawe ukora iby'imbaraga gusa. Ibyananiranye we kubera imbaraga ze arabikora. Bya bindi abaganga bavuze ngo ntibishoboka, imbaraga z'Uwiteka zirabihangamura. Bya bindi inkozi z'ibibi zakoze n'abakozi ba Satani bakita abanyembaraga, ibyo umunyembaraga Uhoraho araza akabibomagura. Aleluya. Byose akabisiribanga, agasigara ari we munyembaraga. Tukabona amashimwe, tukumva ubuhamya bwa mwene data, cyangwa se tukumva ibyo yakoze mu buzima bwacu, tukavuga: "Tumva, izi ni imbaraga z'Uwiteka zihatambutse, ni imbaraga z'Uwiteka zibikoze." Ngo kandi isi irakomeye, ntibasha kunyeganyega. Isi ntibasha kunyeganyega kubera ko Uwiteka niwe wayiremye, akomeza imfuruka zayo zose uko ari enye. Murabizi neza ko isi tugendaho igenda izenguruka, ariko uko izenguruka twe turahagarara, ntiduhirima. Icyo nacyo ni imbaraga z'Imana, niyo ibikora. Izo mbaraga z'Uwiteka. Ukazumva isi ntibasha kunyeganyega, ntinyeganyega kubera ko iyi Uwiteka wabiremye. Hari ukuntu Uwiteka yayikomeje, ashyiramo imbaraga ze. Izo iyo tubibonye tujye tuvuga ngo izi ni imbaraga z'Uwiteka. Uwiteka urema inyanja, ibyo yaremye bigaragaza imbaraga ze. Haleluya! Vuga ngo waremye inyanja, karema ibiti bigahuha umwuka mwinshi cyangwa muke, umuyaga ugatambuka mwinshi cyangwa muke. Izo ni imbaraga z'Uhoraho zibikora. Nta mwana w'umuntu wabikora, ntawe, ntawe. Ni imbaraga z'Imana. Hareruya! Yo ivuga ngo umuntu abe hakabaho, ngo baho, ngo baho, akavuga ngo ntitubeho tukabaho. Izo ni imbaraga z'Imana zirema, Elohimu. Haleluya! N'intebe yawe yakomeye uhereye kera, wowe Uhoraho wahereye kera kose. Ruvuga ngo Imana ntiyadutse ubu, na kera yahozeho. Ntabwo ari Imana y'inzaduka, ntabwo ari Imana ivuze ngo nje nonaha. Reka reka, yahozeho kandi izahoraho. Haleluya! Ntawayibanjirije, ntawe, ntawe. Imana yacu yahozeho, yahozeho kuva na kera, imyaka tutazi. Imana yahozeho. Nta niyo mpamvu yitwa Uwiteka ahoraho, nta niyo mpamvu yitwa Uhoraho. Uhoraho we, ndagushimira. Uhoraho we, ndagushimira. Uhoraho we, ndagushimira. Uhoraho we, ndagushimira. Ahoraho, ahoraho. Umwami kuva kera yahozeho, n'uyu munsi ariwo. Ntagahindurwa n'ibihe, ntagahindurwa n'iminsi, ntagahindurwa na situation. Reka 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 reka, nuhoraho. Kandi uko yahozeho kera na n'uyu munsi niko ari, kandi azahoraho, ntasimburwa. Nuhoraho umunyembaraga. Gatatu ngo Uwiteka, inzuzi ziteye hejuru, inzuzi ziteye hejuru amazwi yazo, inzuzi ziteye hejuru guhorera kwazo. Ubundi mu isi y'umwuka, iyo tuvuga inzuzi aba ari ibibazo. Mu isi y'umwuka, inzuzi cyangwa se amazi menshi ahorera abomborana, cyangwa se bitewe n'uko yabonye mu mwuka, hari aho amazi aba ari ibigeragezo umuntu ari gucamo. Hari igihe ibigeragezo bihorera, bikavuga nka kwa kundi amazi aba ari guhorera, kwa kundi amazi yibirindura, ukabona nabyo niko bimeze. Inzuzi ziteye hejuru amajwi yazo, inzuzi ziteye hejuru guhorera kwazo. Hari aho umuntu aca neza neza, ukajya wumva neza biri kuvuga, ubutayu bukavugira mu matwi, ukajya wumva wa muyaga wo mu butayu, amazi yateye hejuru, cyangwa se ibigeragezo byabaye byinshi. Ngo ariko ngo amajwi y'amazi menshi, ni ukuvuga ngo ayo mazi agereranywa n'ibigeragezo mu isi y'umwuka, ngo umuraba ukomeye w'inyanja, ndetse ukabona ibigeragezo bihinduye isura, bikazamo imiraba, bigacurangana, bikagira gute, umuntu akavuga ati ndahava gute? Ariko wakikomeza ku Uwiteka ukahava. Noneho hano Zaburi yaravuze ngo Uwiteka uri hejuru aberusha imbaraga. Haleluya, haleluya! Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Nubwo ibyo bibazo biri guhorera, nubwo ayo mazi umuntu ari gucamo ari guhorera, nubwo izo nzira umuntu ari gucamo ziri guhorera, nubwo harimo byinshi biri guhorera, biri gusakuza, biri kuvuga, ariko Uwiteka Imana yacu abirusha imbaraga iki gitondo, abirusha imbaraga buri munsi. Ntahinduka, niwe munyembaraga. Uwiteka niwe ubitegeka, niwe utegeka ayo mazi ari guhorera turi gucamo, cyangwa se ibyo umuntu ari gucamo, akavuga ngo ceceka, bigatuza, ngo tuza, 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 wa nyanja we, tuza, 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 wa nyanja we, tuza, wa bibazo we, tuza, hari umunyembaraga. Tuza wowe, uzarangira. Ukavuga ngo ceceka, Uwiteka barusha imbaraga, nzahatambuka. Ti ceceka, Uwiteka ari mu ruhande rwanjye, muzantwara iki? Ngo ninde uzampinza umushyitsi? Niko Zaburi yavuze. Ti ceceka, n'ahatari aho Uwiteka yarahantambukije. Ti ceceka, ni igihe gito cyane. Ti mwebwe mbahaye amasaha angahe, iminsi ingahe, muraba muvuye mu nzira Uwiteka ntabaye. Haleluya! Kubera ko ndi kumwe n'umunyembaraga. Haleluya! Umunyembaraga ukomeye ari wo Uwiteka. Ngo ibyo wabihamije, ibyo wahamije n'ibyo kwiringirwa cyane. Uwiteka kwera gukwiye inzu yawe iteka ryose. Ibyo Uwiteka yahamije n'ibyo kwiringirwa cyane. Ibyo Uwiteka yatubwiye n'ibyo kwiringirwa cyane. Ibyo Uwiteka tugambiriyeho n'ibyo kwiringirwa cyane. Ni Imana yo kwiringirwa, ni Imana yo kwizera. Nta majwi n'amwe ahorera y'inyanja Uwiteka atashobora, nta nzira na zimwe z'ibizigu Uwiteka atakuramo umuntu, nta hantu hakomeye na hato Uwiteka atakura umuntu, nta habaho, nta hantu haba Imana itakura umuntu, nta hantu haba Imana itakura umuntu, nta hantu haba Imana itakura umuntu we, nta hantu haba Imana itakura umuntu, nta hantu haba Imana itakura umuntu, nta hantu haba Imana itakura umuntu, nta hantu haba Imana itavana umuntu we, nta hantu haba Imana itakura umuntu. Haleluya, haleluya, haleluya! Nta habaho Imana yacu itadukura, nta n'aheza habaho Imana yacu itatugeza. Kubera iki? Ngo niyo yikenyeje imbaraga. Ngo Uwiteka niwe uri ku ngoma, yambaye icyubahiro. Ni Imana yanga igisuzuguriro, ni Imana yanga agasuzuguro, ni Imana ishobora byose, El Shaddai. Ni Imana intebe ye yahereye kera, si ubu ngubu noneho yaba ikomeye ngo igiye ngo kubitangira. Reka reka, ibyo Uwiteka abirusha imbaraga. Ngo Uwiteka kuri kane uri hejuru abirusha imbaraga. Uwiteka utegeka byose arabitegeka, ategeka inyanja, ategeka imigezi minini n'imito, ategeka ibibazo bikomeye, ategeka ibyoroheje, ategeka abantu, ategeka abakomeye, ategeka ikiri mu isi cyose cyaremwe nawe. Rero arabitegeka, abaza aho ari butegeke, abaza aho ari bukande bikemera, abaza ijambo ari buvuge bigashoboka, abaza aho ari butume kugira ngo iyo situation irangire. Haleluya! Abaza bari buduhuze nabo bakadufasha kugira ngo ibyo bihe tubisohokemo. Haleluya! Ni Imana ishobora byose, ni Imana idukunda. Reka dusenga Imana. Papa, turagushimiye, turagushimiye ku bw'iyi zaburi iki gitondo, kuri uyu munsi. Uwiteka uri ku ngoma, dushyize hejuru icyubahiro cyawe. Ni wowe munyacyubahiro, ni wowe ukomeye, ni wowe utubashisha, ni wowe udushoboza, dushobozwa byose nawe uduha imbaraga. Ni wowe Mwami w'umunyacyubahiro, nta wundi tuziranye ukomeye, ntawubaho, ni wowe. Ab'isi bakomeye barapfa, ingoma zabo zigashira, ibyabo bikarangira, ariko wowe ntagupfa, uhoraho, uracyariho ndetse uzakomeza. Ni wowe, ibyawe ntibirangira, ntibirangira. Niyo mpamvu tugenda ari ibyiringiro, niyo mpamvu dukomeye, niyo mpamvu dushira amanga, niyo mpamvu tuvuga, tugahagarara, tukavuga ngo mu izina rya Yesu bigashoboka, kuko tuzi ko uri umunyembaraga n'umuneshi, ko tuzi ko uri umutsinzi, ko tuzi ko uri umwami utegeka byose, waremye byose, kandi niwe ubihesha kubaho. Haleluya! Intebe yawe yakomeye uhereye kera, Mwami. Uri uko wahoze uhereye kera, ntuhinduka. Uhereye kera uriwo, uhereye kera urihagije. Erega uri Imana yihagije, erega ntabwo uri Imana isaza ngo tuyitwaze akabando, erega ntabwo uri Imana ihinduka, erega ntabwo uri Imana, haleluya, yibagirwa. Hoya, wowe uratuzi, uzi n'amazina yacu, uzi n'ibyacu byose, uzi aho dutuye, uzi aho tubaye, Yesu Kirisito. Niyo mpamvu tuvuze ngo uyu munsi imbaraga zawe zigaragare, imbaraga zawe zongere zitamurure. Hari igihe ab'isi n'ibihe bigira ngo imbaraga zawe ngo baribeshya cyane, rimwe na rimwe bakaduseka, bakagira ngo wadutaye, ariko twebwe aho ngaho niho tuba tuzi kuri kumwe natwe cyane, unatwegereye kurusha imyambaro yacu twambaye. Ndagukunda wowe kubera ko imbaraga zawe zidakora nk'uko abantu batekereza. Niyo mpamvu dutambutsa, ukaduhisha, ukatugirira neza. Uyu munsi rero utambukane natwe, dutambukire mu mbaraga zawe za Nyirijuru. Haleluya! Dutambukire mu bubasha bwa Nyirijuru, dutambukire. Mu cyubahiro cya Nyir'ijuru, ibyo wahamije turabyizeye, turakwiringiye, turahagaze. Kwera gukwiriye inzu yawe, Witeka. Tugendere mu kwera, tuvugire mu kwera, mu gutungana, twicare mu kwera. Uyu munsi ibyo turi bukore tubikorere mu gutungana, mu kwera. Duharanire gukora ibitunganye, duharanire kugendera mu bitunganye, duharanire guhagarara mu bitunganye, duharanire kuva mu byaha. Uyu munsi, Papa, tukubahishe inzira zose turi bucemo mu izina rya Yesu. Twirinde icyaha n'igisa nacyo. Birashoboka kuba muri iyi si, nubwo ari isi y'ibyaha, ariko tukaba twejejwe, tukaba tugenda dutunganywa, tukaba tugenda dusiganwa, kubera ko Kirisito uri hafi kugaruka. Ndagushimiye, Mwami, ko uyu munsi imbaraga zawe n'icyubahiro cyawe biri bugaragare nk'uko uhora ubigaragaza. Rega si ubwa mbere uzaba wigaragaje mu buzima bwacu, mu buzima bwanjye, Mwami, mu mibereho yacu. Mwami, izina ryawe nirihimbazwe. Urakoze rero kuri Uhoraho, uhereye kera kose wahozeho, nta kizagukuraho, nta kizagusimbura. Inzuzi zahorera zitahorera, ibibazo byabaho bye bitabaho, wowe uri Uhoraho. Ndagushimiye, Mukiza. Haleluya, haleluya. Urakoze, Mwami. Ganza utegeke uyu munsi n'iteka ryose. Haleluya, urakoze, Mwami. Amena. Yesu ashimwe. Umunsi mwiza. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mame Benezeri. Bye.